Mwiriwe neza nshuti bakunzi ba BTN TV, reka tubashimire kuba mugikurikiye BTN TV. Tugeze ku saa 5:06 tariki zone 18 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2019. Tugeze mu mwanya w'ikiganiro u Rwanda rubereye, ikiganiro mumenyereye ko mukurikira kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu mu masaha nkaya. Ikiganiro mukurikiramo gahunda zitandukanye, gahunda zibanda ku kugaragaza koko ikibereye abanyarwanda nk'uko ikiganiro kivuga ko ari u Rwanda rubereye. Ni nayo mpamvu uyu munsi rero tugarutse dufite gahunda nyinshi zitandukanye, gahunda zibereye abanyarwanda nk'uko bisanzwe, aho turi buganire ku ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge, ariko by'umwihariko noneho tukareba uruhare rw'urubyiruko mu kurwanya ibiyobyabwenge. Ibiyobyabwenge nta muntu utabizi ko ari ikibazo cyugarije isi yose muri rusange, by'umwihariko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko nanone kandi ibiyobyabwenge bikaba byugarije urubyiruko. Urubyiruko ni rwo mbaraga z'igihugu. Iyo urubyiruko rutabashije kwitwara neza, ni ukuvuga ko amaboko y'ejo hazaza y'igihugu aba ari naho igihugu kiba kigana. Rero mu uyu munsi ndagira ngo mbanze nangire mbabwira ububi bw'ibiyobyabwenge. Uretse kuba ibiyobyabwenge byangiza umuntu ubikoresha, ibiyobyabwenge binagira ingaruka zikomeye ku bukungu bw'igihugu. Ubushakashatsi bwerekanye ko imibare igaragaza ko miliyoni zisaga 200 z'abatuye isi zikoresha ibiyobyabwenge. Birumvikana ko ari ikibazo gikomeye kuba miliyoni zisaga 200 z'abantu batuye kuri iyi si bakoresha ibiyobyabwenge. Ngira ngo namwe murumva ko ikibazo cy'ibiyobyabwenge ari ikibazo gikomeye kandi kigomba gufatirwa ingamba. Uretse rero kuba izo miliyoni zisaga 200 z'abatuye isi zikoresha ibiyobyabwenge, binagaragara cyane kandi ko 25% muri bo babaye imbata y'ibyo biyobyabwenge. 25% ni umubare munini, umubare ugaragaza ko ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge rimaze gufata indi ntera, rigomba no gushakirwa igisubizo kugira ngo iki kibazo kidakomeza kuba ikibazo kiri ku rwego rwo hejuru. Ikindi nuko abantu basaga 200,000 ku isi buri mwaka bahitanwa n'ibiyobyabwenge. Urumva ko uyu ni umubare munini w'abantu tubura ku isi, imbaraga tuba twabuze ku isi z'abantu bakagize akamaro bagirira igihugu cyabo ndetse n'isi muri rusange, baba bagiye bahitanywe n'ibi biyobyabwenge. Nk'uko mubimenyereye rero mu kiganiro cyacu dukunda kuba dufite abatumirwa batandukanye, ni nayo mpamvu n'uyu munsi twahisemo gutumira abatumirwa baturutse mu nzego zitandukanye, bafite aho bahuriye no kurwanya ndetse no gukumira ibiyobyabwenge, bafite umusanzu batanga mu rwego rwo gukumira no kurwanya ibiyobyabwenge, ariko by'umwihariko noneho mu rubyiruko. Ndagira ngo duhere iburyo bwanjye atwibwire umutumirwa dufite. Murakoze. Nitwa Alexis Gasana, nkaba ndi umuyobozi ushinzwe ishami rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha bita RIB. Ni karibu Gasana. Murakoze. Nk'uko abakurikiye BTN murimo kubireba kuri televiziyo zanyu, ntabwo turi kumwe na Gasana gusa waturutse muri RIB, ahubwo ibumoso bwanjye nanone ndi kumwe n'uwundi mutumirwa, nawe yatangira yibwira abakurikiye BTN TV. Murakoze cyane. Nitwa Mutima w'urugo Claire, nkaba ndi umuhanzikazi. Yes. Ngira ngo Claire na Gasana nibo tugiye gufatanya muri iki kiganiro cyacu, aho tugiye kwibanda cyane ku ikoreshwa, ku ruhare rwo kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko. Ngira ngo Gasana, dutangiranye nawe, watubwira mu by'ukuri ese ikibazo cy'ibiyobyabwenge gihagaze gute uyu munsi mu rubyiruko? Murakoze cyane. Ikibazo cy'ibiyobyabwenge mu rubyiruko nk'uko bivuga ni ikibazo gikomeye mu by'ukuri, gisaba
yuko abantu bagomba guhaguruka bakagishakira igisubizo. yego Tukiri aho ngaho rero ikibazo cy'ibiyobyabwenge mu rubyiruko n'uruhare rwarwo noneho kugira ngo rurwanye ibiyobyabwenge, turabanza turebe ese urubyiruko tuvuga ni bande. yego Urubyiruko tuvuga ukurikije uko inzego zibishinzwe ziba zarabisobanuye, urubyiruko ni kimwe mu bice bigize ibyiciro by'umuryango w'abanyarwanda cyangwa se umuryango w'abantu. Kikaba ari igice kiri hagati y'imyaka 16 na 30. yego Iyo rero ukurikije ibarura riheruka ryo mu mwaka wa 2012, ibarura rusange ry'abaturage n'imiturire ryagaragaje yuko urubyiruko rwari 3,352,475, bakaba bari bahwanye na 28 n'ibice 16%. Ku baturage bose icyo gihe bari 11,954,132. Byumvikana rero ko uwo mubare wa 28 n'ibice 16% ni umubare munini. yego Noneho rero tugarutse ku nsanganyamatsiko yacu y'uruhare rw'urubyiruko mu kurwanya ibiyobyabwenge, mu by'ukuri bagomba kugira uruhare kuko twaje gusanga ari wo mubare munini ufatirwa mu biyobyabwenge. yego Twebwe mu kazi dushinzwe ka buri munsi ko gukumira no kurwanya ibiyobyabwenge, niko umunsi kundi tugenda tubona imibare. Iyo rero turebye dusubije amaso inyuma tukabona umwaka wa 2018, mu mwaka wa 2018 hafashwe abantu bafatiwe mu biyobyabwenge bageze ku 4,553. Noneho muri uwo mubare rusange 3,239 bari urubyiruko. abarenga 70%. Bageze kuri 70%. Bari urubyiruko. Ariko hagati aho ngaho kubera ko ubusanzwe iyo dukora amastatistike cyangwa se imibare iyo tubara ibyo bintu byose dukurikiza n'ibyiciro by'imyaka, abo bari hagati y'imyaka 18 na 35. Byumvikana ko rwa rubyiruko twavuze kuva ku myaka 16 kugera kuri 30 barimo ahangaha, barimo aha hagati, barimo ariko aba 16 na 17 ubona ngo bari 16 n'irindwi ntabwo barimo. Ariko kujyana hejuru noneho ukazagera kuri 30 barimo. Byumvikana ko urubyiruko rurimo aha ni rwinshi. ubwo no kuvugana none ngo twongereyemo ba bandi ba 16 na 17, umubare warenga ukazamuka ukava kuri 70 ukaba wazamuka. Byumvikana ko ikibazo ari ikibazo kiremereye, ni ikibazo kiremereye murimo mu bigaragaza. Ariko se ubundi tutarabyinshiramo neza, reka dusobanurire udukurikiye. Uyu mwanya wicaye kuri BTN TV arimo akurikirana ikiganiro kirimo kunyuraho. Ubundi amategeko y'u Rwanda avuga iki ku biyobyabwenge? Ikiyobyabwenge avuga ko ari iki? Ikiyobyabwenge, dusobanuye icyitwa ikiyobyabwenge, ni ikintu iyo cyinjira mu mubiri w'umuntu, yego, mu buryo ubwo ari bwo bwose, haba kukinywa, kukirya, kugihumeka, kukisiga n'ubundi buryo bwose bushoboka, gihindura imitekerereze n'imyitwarire y'umuntu ndetse kigahindura imikorere y'umubiri, kikagira ingaruka zikomeye ku mubiri n'imikorere yawo. Noneho icyo kintu kikaba nk'ingaruka cyangwa se uwo muntu wagifashe agaragara nk'umuntu udafite mu by'ukuri ubuzima, cyangwa se ngo uyu ni umuntu muzima. Aba yahindutse, iyo unamurebye ubona yahindutse, ku buryo
ushobora gusanga bamwe bagira akanyamuneza kadasanzwe, bagira amahane ku buryo aba ari violent cyangwa se aba ari umunyarugomo, ku buryo ndetse usanga abenshi bafata ibiyobyabwenge, bakoresha ibiyobyabwenge, ubasanga mu gukora ibindi byaha by'urugomo. Mu by'ukuri amategeko nk'uko bivuga cyangwa se uburyo ikiyobyabwenge cyasobanuwe ni uko nguko kigira ingaruka zikomeye ku muntu wagifashe cyangwa se wagikoresheje. ngira ngo inshuti bakurikiye BTN TV n'ubundi murabibona ko turi kumwe na Claire yababwiye ko ari umuhanzi. Kuba ari umuhanzi afite aho ahurira n'urubyiruko cyane, ariko nanone ni umuhanzi gusa. Mu kwezi kwa gatanu gushize hari n'igikorwa yari yarakoze, yarateguye ubukangurambaga bwo kurwanya ibiyobyabwenge by'umwihariko mu rubyiruko. Ubukangurambaga bwakorewe mu mujyi wa Kigali, mu turere twose uko ari 3 tugize umujyi wa Kigali, aho yahuje urubyiruko rwo mu mashuri abanza n'ayisumbuye, bagaragaza uburyo ibiyobyabwenge bigira ingaruka ku rubyiruko ndetse no muri sosiyete nyarwanda muri rusange. Reka Claire nawe dutangire tumubaza, ese ubundi Claire byatewe n'iki kugira ngo utegure kiriya gikorwa mwakoze cy'ubukangurambaga? Urakoze cyane. Nateguye igikorwa cy'ubukangurambaga, igikorwa cyitwa hashya ibiyobyabwenge, mu buryo bwo kugira ngo buri wese, buri munyarwanda ubundi yakagombye kugira uruhare yumva agomba kugira ngo twubake u Rwanda. Rero nkanjye rero nk'umuhanzikazi natekereje kugira ngo nanjye nkore icyo gikorwa, ariko bihereye ku bintu bibiri. Mba mu nzego z'ibanze, hari aho mpurira n'abantu cyane. Hari gahunda ya leta iriho yitwa iba ku wa kabiri y'inteko z'abaturage. Twagiye mu nteko z'abaturage, umubyeyi umwe azana abana be, ati abana banjye barananiwe, biga muri primaire, ati banywa irumogi, banywa amakore, abaturanyi nta mutekano, nanjye ubwanjye mu rugo nta mutekano. Ndabyumva, ndatahana, ndavuga ni iki nshobora gukora nk'umuhanzikazi uvuga ko nkunda igihugu. Nawe igitekerezo cyavuye, ariko bishimangirwa nanone nkimara kubyumva nabanje kugira ngo nganire n'abantu batandukanye, ababyeyi, abayobozi b'ibigo by'amashuri, bambwira ko icyo kibazo no mu bana bato gihari, no mu rubyiruko muri rusange. Hanyuma rero bintera imbaraga, kuko nari maze n'iminsi nzengurutse n'amagereza, amagereza yose yo mu Rwanda ndimo gutangamo ubutumwa nabwo, ariko bitajyanye no ku bumwe n'ubwiyunge, bituma mbona abantu benshi bafunze nk'uko umuvandimwe yabivugaga, harimo urubyiruko rwinshi birenze. Numva bimpaye imbaraga zo kumva ko ngomba kugira nanjye icyo naho igitekerezo cyavuye, kandi cyavuyemo umusaruro naho byaturutse. Wenda uri umuhanzi, kuba uri umuhanzi bivuze ko umubare munini w'abahanzi n'ubundi tuzi ko ari urubyiruko kurusha abari hejuru y'imyaka y'urubyiruko. Kuba rero umubare munini w'abahanzi ari urubyiruko, kandi bashyikirana kandi n'urubyiruko cyane, kuko ibihangano byanyu abahanzi akenshi bikundwa cyane n'urubyiruko kurusha abatari urubyiruko. Ndibaza kuki ahubwo utatekereje kuba wanyuza ubutumwa bwawe mu buryo bw'ibihangano nk'uko abandi bahanzi basanzwe babigenza? Ntabwo n'ubundi uburyo byanyuzemo ni mu buryo bw'ubuhanzi, ni mu buryo bw'ubuhanzi, kuko abana byanyuze mu buryo bw'amarushanwa. Abana bararushanwaga bagahanga, bari bafite insanganyamatsiko ivuga ngo nanze ibiyobyabwenge kuko ari njye Rwanda rw'ejo. Hanyuma n'ubundi bahanga indirimbo, bajya mu mivugo, urumva ko n'ubundi ni mu buhanzi byanyuze. Bahanga ikijyanye no kurwanya ibiyobyabwenge, abana bagaragaza impano ariko banatanga ubutumwa. Ikindi wenda cy'umwihariko, abahanzi turagenda tukaririmba, abantu bakumva,
bamara kumva nyine bagataha natwe tugataha ariko njyewe babyina bikarangira babyina ariko njyewe ntabwo ari muri ubwo buryo nabishatse nashatse ko abana bari buririmbe bakavuga imivugo ariko atari kwa kundi bajya ahantu ngo barushanwe bonyine nashaka ko tujya mu kigo abana bakarushanwa ariko ubutumwa buri mu bihangano byabo bagenzi babo babyumva hanyuma barangiza hakaza kubaho n'umwanya wisanzuye kugira ngo abana batange amakuru niyo ntego nari ifite kandi byarakozwe. Hari amakuru se batanze byibuze kuri ibyo biyobyabwenge? Abana benshi batanze amakuru mu buryo bushimishije. Wenda navuga turimo gusoza ku rwego rw'umujyi nibwo umuvugizi wa polisi ku rwego rw'umujyi wa Kigali nibwo yatangaje ko mu makuru abana batanze kugeza ubu ngubu kugeza icyo gihe bari bamaze kubona ahantu 56 hizewe ku makuru abana batanze. Ubwo wenda barakomeje bakurikirana ko abana bagiye batanga amakuru ariko uwo munsi dusoza nibwo yatangaje ko ahantu 56 amakuru yari yizewe. Yego. Kuba uri umuhanzi biguha imbaraga nyinshi zo guhura n'urubyiruko kandi unatubwiye ko mu byo umaze kutubwira ko wasuye amagereza atandukanye ukagenda uhuramo n'urubyiruko rwinshi ko ari rwo rwinshi rurimo rufungiye ibiyobyabwenge. Zimwe mu mpamvu rero bakugaragarije niba mwarabashije kuganira zituma bishora mu gukoresha ibiyobyabwenge n'izihe? Akenshi iyo uganiriye n'abana b'urubyiruko akenshi bakubwira ko hari imico bavoma ahandi, imico kumva ngo wenda umusitari runaka ugezweho akoresha ibiyobyabwenge bakamubona afite hiti bakumva ko kugira ngo amere nkawe nawe azakora nk'ibyo akora. Ikindi ikigare kugendera mu kigare muri groupe mbi niko navuga kugendana na groupe mbi umwana umwe agendana n'abandi 5 bose bakoresha ibiyobyabwenge bakumva bo bakamubwira ko we nta bwenge afite atari umuntu wuzuye kuko adakoresha ibiyobyabwenge ukazashiduka nawe bamujyanye muri uwo murongo. Rero bafite impamvu nyinshi cyane abandi ni ikibazo gikomeye. Umuntu ukurikiye BTN aya masaha ashobora kwicara akibaza ati ibiyobyabwenge barimo bavuga ni ibihe? Ese Gasa ibiyobyabwenge ubundi amoko y'ibiyobyabwenge ni ayahe? Urakoze cyane. Iyo tuvuze ibiyobyabwenge hari ibiyobyabwenge byemewe n'ibiyobyabwenge bitemewe n'amategeko. Ibyemewe ni nka ziriya nzoga zengwa n'inganda zizwi abantu bakuru bemerewe kunywa inzoga banywa. Urugero rw'abantu bazumva inzoga abantu barazizi hari za Mitsingi ariko wenda sinamampaza inzoga sibyo. Hari n'izindi na za ubwo ni izengwa na Bralirwa cyangwa se n'urundi ruganda cyangwa za Heineken n'izindi. Hariho itabi naryo buriya ni ikiyobyabwenge ariko cyemewe n'amategeko ku mpamvu nyinshi tudashobora na kuvugira hano tuzirondore. Ariko abemerewe kubifata ni abantu bakuru ubwo no kuvuga bakuru bujuje imyaka y'ubukure kuvuga ngo ku myaka 18 kuzamura. Noneho akaba ibiyobyabwenge bitemewe n'amategeko. Ubwo ibyemewe ni inzoga n'itabi ariko bikaba byemere bikomorewe ku bantu bafite imyaka y'ubukure 18 kuzamura. Tugeze ko bitemewe. Ibitemewe rero ibitemewe binakunda kuboneka mu Rwanda. Icya mbere wenda twaheraho ni urumogi nirwo dukunze kubona rukunze gufatanwa abantu nirwo rufatirwa hirya no hino mu gihugu ariko mu by'ukuri urwinshi rufatwa reka nabivugeho ntabwo ruba rwahinzwe muri iki gihugu. Ruturuka mu bihugu duturanye cyane cyane mu burasirazuba ndetse no mu burengerazuba. Noneho hagakurikiraho kanyanga nayo abantu benshi barayizi ni igisukika imeze nk'amazi nayo
urumogi ni nk'itabi nyine, bamwe barwita n'itabi, barunywa nk'abanywa itabi. Hanyuma kanyanga yo nayo mu by'ukuri ikoreshwa muri iki gihugu, inyinshi ifatwa ntabwo iba yakorewe mu Rwanda. N'abantu bo mu Rwanda hari abayikora bakeya, ariko nkurikije imbaraga zashyizweho kugira ngo tubahashye, ntabwo bagikora kanyanga ari benshi, ahubwo nituruka hanze y'igihugu. Kanyanga rero nayo ni ikiyobyabwenge gikunze kuboneka kandi kigira ingaruka zikomeye ku buzima bw'abantu. Ikindi cya gatatu dukunze kubona ni icyitwa kokayine. Kokayine yo iba ari agafu k'umweru, hanyuma ako gafu bafite uburyo bagashyira mu byo nakwita ambaraje cyangwa se uburyo bagapfunyika, noneho ako gafu bagafata bagahumeka, cyangwa se bafite n'uburyo bavanga n'ibinyabutabire bindi bakayitera mu mitsi, bakayinjiza mu mubiri bakoresheje urushinge na serenge. Noneho ariko icyo kiyobyabwenge nacyo kinjira mu Rwanda cyangwa kiboneka mu Rwanda gakeya, ntabwo ari kenshi, giturutse mu bihugu byo muri Amerika y'Epfo. Tuvuge nka za Mexique, za Colombia, byumva, za Argentine, aho hose niho kokayine ituruka, ikaza inyuze mu nzira nyine bayinyuzamo bagerageza guhunga abashinzwe umutekano cyangwa se abashinzwe kuyirwanya, kuzageza igihe inkeya tubona yinjiriye muri iki gihugu tukayifata n'abantu. Noneho haza n'ikindi cyitwa heroine. Heroine abantu binaha bamwe bakunze kwita mugo, nayo ni agafu k'umweru, ariko umweru udasa neza n'umweru wa kokayine. Nako abakashyira mu mubiri wabo cyangwa se abagakoresha barahumeka cyangwa se bakaba bavanga n'urumogi. Urumva ubukare bwabyo ukuntu buba bumeze, umuntu ubinyoye ashobora kuba ahinduka umusazi. Nayo barayihumeka, bashobora nayo kuyikoresha kuvanga n'urumogi bakanywa. Hanyuma ariko nayo nkeya dushobora kubona inaha tudufata, ntabwo mu by'ukuri ari iba yakorewe inaha cyangwa se yakozwe n'abantu binaha, ahubwo ituruka mu bihugu byo muri Aziya. Muri Aziya ibihugu bizwi ni za Pakistani, za Afghanistani, za Yemeni n'ibindi bihugu byo mu Barabu. Nayo bayizana ku buryo bwa magendu nyine, bunyura mu nzira zihunga abashinzwe umutekano cyangwa se abarwanya ibiyobyabwenge mu nzira zitemewe. Noneho inkeya irafatwa, ariko ntabwo ari nyinshi ifatwe n'ahangaha. Ikindi dukunze kubona nabwo bitari cyane ni icyitwa mayirungi. Mayirungi nayo ni ibyatsi bikunda kuboneka mu bihugu byo mu burasirazuba bw'Afurika y'uburasirazuba, ahagana mu ihembe rya Afurika. Uzamutse ukagera muri za Somalia, muri za Djibouti, za Sudani, barabikoresha aho ngaho, ndetse abantu baho usanga bamwe baba barabimenyereye, ku buryo urebye nk'abantu batwara bya bimodoka bya rukururana, abantu bita ngo ni abasomali, bo barabikoresha ku buryo busa naho buhoraho. Noneho byinjira rero mu Rwanda muri ubwo buryo bwo kubyinjiza mu nzira zitemewe, ndetse bamwe babumva ko uko bamenyereye kubifata iyo ngiyo nibagera n'inaha ngaha bashobora kubifata, ndetse bakigisha n'abinaha kubifata,
bakabumvisha ko ari ibintu byiza bishobora kubaha umunezero n'ibiki byose, ariko bayifata noneho yo ni ibibabi byayo bakanjakanja. Hari n'abakanjakanja bavanze na shikarete, ku buryo uyifata azi ko nyine ari ikiyobyabwenge kandi kitemewe mu Rwanda. Iyo ashaka kugira ngo ayobye amarari agikanjakanja afatanyije na shikarete. Ubwo hari ibindi nanone dukunze kubona ndetse byemejwe mu iteka rya Minisitiri w'Ubuzima rigena urutonde rw'ibiyobyabwenge ndetse n'ibyiciro byabyo. Ni iteka ryasohotse mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka wa 2019. Iteka rya Minisitiri nimero 001 akarongo kaberamye MOH akarongo kaberamye 2019 ryo ku itariki 4 z'ukwezi kwa gatatu 2019 ryagennye urutonde rw'ibiyobyabwenge ndetse n'ibyiciro byabyo. Kuri urwo rutonde rero hari urutonde rwari rusanzwe rwaragenwe n'irindi teka rya Minisitiri w'Ubuzima nimero 20 akarongo kaberamye 35 ryo mu mwaka wa 2015. Iryo teka ryashyize ku rutonde bimwe mu biyobyabwenge cyangwa se bimwe mu byo abantu bakoresha ku umunsi ku munsi, tuvuge nka izo bita za Suzi waragi, ujya uzumva? Suzi waragi, hari nka kore abantu barayizi. Izo Suzi waragi nizo bita za siriduwire. Hari na siriduwire n'amoko menshi, ariko usanga bisa naho bihuriye ku kintu kimwe, ku cyita rusange cy'ikiyobyabwenge cy'uko umuntu ukinyoye cyangwa ugifashe kimugirira nabi, usanga yabaye undi wundi. Noneho rishyiraho tuvuze Suzi waragi, tuvuze kore, tuvuze izitwa zebra, tuvuze essence nayo buriya ni ikiyobyabwenge, n'ibindi. Noneho rikanagena ko inzoga zifite alukoro cyangwa se igipimo cya alukoro kirenze alukoro ya etanol irenze 45%. Iryo teka ryavuga ko ari ikiyobyabwenge, kuko amarikeri menshi uzarebe aba ari munsi ya 45. Noneho n'izindi nzoga zifite igipimo cya alukoro bita metanol ifite 0.5 kuzamura. Icyo gihe rero ibiyobyabwenge byashyizwe kuri urwo rutonde, ariko noneho rya teka rya Minisitiri w'Ubuzima riheruka ryavuguruye iryo tuvuze, urutonde ryarugize rurerure, ku buryo hagiyemo n'ibindi twari tuzi ko abantu bafata, ariko abantu bibaza ngo ese ni ibiyobyabwenge cyangwa si ibiyobyabwenge. Urugero naguha ni nka shisha. Mu minsi yashize abantu bihangishijeho kunywa shisha, isa naho yemewe mu tubari twa hano i Kigali dukomeye, tunywerwamo n'abantu b'abasirimu, cyane cyane rwa rubyiruko rufite amafaranga, rukorera n'amafaranga agaragara, ugasanga bariho baratumagura ibyo bya shisha. Byaje kugaragara rero ko shisha nayo ari ikiyobyabwenge ndetse kibi. Minisiteri y'Ubuzima isohora amabwiriza yo kwica no kwiyamagana, kuva ubwo shisha yagiye ku rutonde nayo. Hari ubwo twari tuvuze shisha, twari tuvuze kore, essence, twatuyoga twasiriduwiri na za zebra byose. Hari ikindi kiyobyabwenge inahangaha abantu wenda baba batazi cyangwa se badasobanukiwe, nacyo cyashyizwe ku rutonde. Ikiyobyabwenge cyitwa rwiziringa. Rwiziringa nacyo ni icyatsi kimera mu gasozi, mu mashyamba, ndetse kikagera iyo cyeze kizana utuntu
tw'utubuto twenda gusa n'imbuto sinzi niba umudwedwe uwuzi, igiti cyitwa umudwedwe cyangwa n'ibindi biti bigira utubuto dusa naho twiburungushuye ukuntu, nacyo rero kigira utubuto tumeze gutyo, kiba gifite ibibabi. Hanyuma abantu iyo bagifashe cyane cyane abashumba baba baragiye babazi ibyacyo, bashobora guhaho n'abandi. Ujya kumva ngo umwana wo kwa kanaka ngo hari ibyatsi yari yarasaze, bakurikirana bagasanga ni rwiziringa yariye. Rwiziringa rero nayo bayishyize ku rutonde rw'ibiyobyabwenge. Iyo iboneka hano mu Rwanda iraboneka mu mashyamba, ariko aho igerageje kuboneka abantu bakamenya ko ihari, barayirandura bakayitwika kuko ni ikiyobyabwenge kibi cyane. Ibi biyobyabwenge rero ugarutseho ni byinshi bitandukanye, ariko bitumye nibaza, hari ibyo ugarutseho uvuga ko byemewe, ibyemewe wenda tubireke tujye ku bitemewe. Ibitemewe hari ibyo mbonyemo bitemewe, ariko uyu munsi jewe ndamutse ndenze umupaka w'u Rwanda nkajya mu kindi gihugu nkasanga icyo kiyobyabwenge kirahemewe kandi hano mu Rwanda kitemewe. Urugero naguha wenda nka kanyanga. Iyo ndamutse nambutse ngiye nk'i Bugande, kanyanga uragenda ukayigura ahantu hasanzwe hose, nta kibazo, nta n'uwagufungira ko wanyweye kanyanga. Yewe n'urumogi hari ibihugu byatangiye kujya birwemeza ko runywerwa ku mugaragaro, bagashyiraho n'ahantu runywererwa. Bigenda bite kuba mu gihugu kimwe ikintu cyakwitwa ikiyobyabwenge byajya mu kindi gihugu nikiba ari ikiyobyabwenge? Biterwa n'iki? Urakoze cyane. nk'uko bivuga koko, hari aho usanga bimwe mu biyobyabwenge twebwe twita ko ari ibiyobyabwenge hano biba bibuzanyijwe, ariko hakaba mu ibindi bihugu bitabibuzanya kubikoresha ku butaka bw'ibyo bihugu. Impamvu rero ibitera ntabwo ari yindi, mu by'ukuri ni ibijyanye n'amategeko n'uko igihugu gifata abenegihugu bacyo cyangwa se kibaha agaciro. Nk'ubu tuvuge u Rwanda, umutungo wa mbere igihugu gishyira imbere ni Abanyarwanda, ni abantu. Abo bantu rero ubarekuriye ibintu byose birimo n'ibiyobyabwenge, ugashyira imbere inyungu zishobora kuvamo z'amafaranga, ntaho waba ari werekeza igihugu cy'ejo. Niyo mpamvu rero usanga mu Rwanda hajyaho amategeko agamije gukumira no kwamagana ibintu nk'ibyo by'ibiyobyabwenge byemewe ahandi, twebwe tukavuga ko tudashaka ko bikoreshwa muri iki gihugu, bikitwa ibiyobyabwenge ahandi bititwa ibiyobyabwenge. Ni ukubera ko leta yashatse kurinda abaturage bayo kugira ngo babe abaturage bazima, kuko ariwo mutungo wa mbere ifite. Kuko iyo umuntu afite ubuzima buzira umuze, ashobora no agakora byinshi, agateza imbere igihugu ku buryo bwose bushoboka, nawe ugakiteza imbere. Ngira ngo mukunzi wa BTN TV ukomeje gukurikirana BTN, turacyari mu mwanya w'ikiganiro u Rwanda rubereye. Ikiganiro murimo mugezwaho nanjye Abdul Taribu, ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye baturutse impande zitandukanye. Turacyaganira ku ruhare rw'urubyiruko mu kurwanya ibiyobyabwenge. Claire, ubana n'urubyiruko buri munsi mu buzima bwawe bwa buri munsi, ese ubundi ubona hakorwa iki? Urubyiruko rufite uruhe ruhare mu kurwanya ibiyobyabwenge? Urakoze cyane. Urubyiruko ubundi natangiye mbivuga yuko ubundi ni uruhare rwa buri munyarwanda wese kugira ngo tubashe kubaka u Rwanda twifuza. Uruhare rw'urubyiruko mu kurwanya ibiyobyabwenge, icya mbere ni uko hagomba gushyirwamo imbaraga zirenze zikoreshwa ubu ngubu kugira ngo tubirwanye. Kuvuga ngo urubyiruko rero bagomba kubanza gufata umwanzuro w'ubwabo, kuko ububi bw'ibiyobyabwenge urubyiruko barabyigishwa ahantu hose. Rero icya mbere urubyiruko rugomba gukora
nuko rugomba kwirinda kwisanisha n'ibidakwiye. Urubyiruko rugomba kugira umurongo, akaba ari nabo bambere bafata ingamba zo kumenya ngo ese nimbe ndi urubyiruko nkoresha ibiyobyabwenge, ejo hanjye hameze gute, ejo h'igihugu hameze gute. Ni ukuvuga ngo rero gusa icyo nishimira kugeza ubu ni uko urubyiruko mu nzego zitandukanye harimo abamaze gufata umwanzuro wo kugira ngo barwanye ibiyobyabwenge, ariko biracyari hasi kuko ibiyobyabwenge imbaraga zo kubikoresha ziriyongera. Harasabwa rero imbaraga z'ibyiciro byose, nta nubwo ari urubyiruko gusa, mu byiciro byose, abagore, abagabo, inzego zose zihaguruke kugira ngo tubashe gufasha n'urwo rubyiruko tuvuga, kuko nyine urubyiruko hari icyo ikintu bajya bavuga ngo guhubuka. Urubyiruko akenshi rukunda kwirukankana n'ibiguruka, ibije byose agahita yumva ko agomba kugenda. Urubyiruko rero rwacu turarusaba, icyo numva rwakora ni ukwirinda kwisanisha no guhagarara ku ndangagaciro z'umunyarwanda. Nta munyarwanda ubundi wanyweye ibiyobyabwenge. Ubundi icyo nabwira urubyiruko, ese nkunda gutanga urugero, igihugu cyacu hari aho cyavuye, hari n'aho kigeze. Iyo ingabo za RPF, iyo baba ruriya rubyiruko ruba rwaranywaga ibiyobyabwenge, ese u Rwanda ruba rumeze gute? U Rwanda rwari kuba ingaruzwa muheto. Kuvuga ngo rero nimbe bagasana bose barimo kuvamo, n'abatwe twese turi kuvamo, urubyiruko rwacu nirutekereze, ese bano bose bari ku ruhembe bafite intwaro ikomeye yo kurwanya ibiyobyabwenge, igihe bazaba nta mbaraga bafite, bo barazajwe n'ibiyobyabwenge, u Rwanda ni urwande. U Rwanda ruzaba ingaruzwa muheto, buri wese ruvogerwe kandi rutavogerwa. Rero urubyiruko ubwabo nibo bagomba kongera bakicara bakisuzuma bagatekereza, bidakwiye ko ngiye ngomba guhaguruka nawe n'undi kugira ngo tubafashe. Urubyiruko rwacu turarushyigikiye kuko tuzi ko ari imbaraga z'igihugu zubaka. Turashaka rero kugira ngo twese dufatanye kugira ngo tubarinde, kandi kurinda urubyiruko niko kurinda igihugu. Hari ikintu ugarutseho, uravuga uti ntirukwiye kuba uruhare rw'urubyiruko gusa, ni uruhare rwa buri umwe, ababyeyi, impande zose zitandukanye. Uyu munsi ubona uruhare rw'ababyeyi mu kwigisha runo rubyiruko ruhagije cyangwa hari iki kiburamo? Uruhare rw'umubyeyi kuri iki gihe kwigisha urubyiruko ntabwo ruhagije. Yego, niko njye mbibona. Ntabwo bihagije kuko kuri iki gihe ababyeyi akenshi buri wese arabyuka agenda arajya mu kazi, ajya ku ishuri, araza asanga abana baryamye, ejo bigende gutyo. Nta mwanya ababyeyi bafite wo kongera kwicaza abana ngo amuganirize ngo iyi ni kirazira. N'ababyeyi nabo umwana arajya kuri televiziyo arareba ibyo byose, abahoze bavuga nkazashisha mu minsi yashize byari icyorezo, n'abo twita ngo abasitari ukabona ngo nabo barabikoresha. Nimba ngewe kirere wenda mbikoresha, hari abandi bankunda bumva koko ibyo nkora ni byiza kubera ko afite uko anyizeye. Kuvuga ngo rero ababyeyi nabo nibongere bagaruke ku ndangagaciro y'ububyeyi, be gufata umwana ngo bamujugunyire mwarimu yongera aba umwana w'umukozi mu rugo. Nabo nibongere bafata umwanya, twicare tuganire n'abana bacu, tubereke ububi bw'ibiyobyabwenge. Njyewe nintamwegera ngo mubwire ibiyobyabwenge ngo ikibi cy'ikiyobyabwenge ni iki, ejo azahura umwereka, noneho amuyobya amwereke ko ibyiza byabyo ari ibi. Rero ababyeyi natwe tugomba kongera kwisubiraho no kwitekerezaho kugira ngo tubashe kurerera igihugu. Urumogi n'ibindi biyobyabwenge bitandukanye, kubikoresha cyangwa kubikwirakwiza ni icyaha gihanwa n'amategeko. Ese ubundi bihanwa gute? Uhamijwe icyo cyaha ahanwa gute gasa? Urakoze. Nibyo, ari ugukoresha ibiyobyabwenge twavuze, ari kubitunda, ari
ukubikwirakwiza, ari ukubicuruza, ari ukubihinga, ari ukubikora binyujije mu nganda. Ibyo byose amategeko y'u Rwanda ubu yarakajijwe ku buryo ukurikije, wenda reka dukomoze no ku byiciro byabyo. Ubu ryateka rya minisitiri navuze ryo ryasohotse muri uyu mwaka ryagennye ibyiciro bitatu. Icyiciro cya mbere ni icyiciro cy'ibiyobyabwenge bihambaye, niho uzasanga harimo kokayine, harimo heroine, harimo urumogi. Ibiyobyabwenge bihambaye, icyiciro cy'ibiyobyabwenge bihambaye. Noneho hakaza icyiciro cy'ibiyobyabwenge bikomeye, niho uzasangamo bya bindi twavuze bya shisha, bya mayirungi, ibyo niho uzabisanga. Noneho ibiyobyabwenge byoroheje, icyiciro cya gatatu. Ibyo biyobyabwenge byoroheje harimo za essence twavuze, harimo kanyanga, harimo kore, harimo za siriduwire twavuze, harimo za suzi warage n'utundi tuyoga twinshi, ayo moko yose. Rero uburyo bihanwa, itegeko ryagennye ko cya cyiciro gihambaye kirimo abantu batunda, bakwirakwiza, bahinga, producinga ariko mvuga, cyangwa se bakora ikiyobyabwenge bakoresheje ubuhanga buhanitse bunyuze mu nganda. Abo bose bahanwa ku buryo bahabwa igifungo cya burundu iyo icyaha kibahamye. Igifungo cya burundu n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 20, ariko atarenze miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Noneho ku biyobyabwenge bikomeye, cya cyiciro cya kabiri twavuze, itegeko rigena igifungo cy'imyaka itari munsi ya 20, ariko itarenze 25, n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 15, ariko atarenze miliyoni 20 z'amanyarwanda. Noneho ku bijyanye n'icyiciro cya gatatu cy'ibiyobyabwenge byoroheje, itegeko riteganya ko uhamijwe icyo cyaha ahanishwa igifungo cy'imyaka itari munsi y'7, ariko ntirenge 10. Noneho n'amande, agacibwa n'amande y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 5, ariko atageze kuri miliyoni 10. Ibyo bihano biteganyijwe kuba bikoresha n'ababiproduza kumwe mwavugaga. Urakoze cyane. Ibyo bihano ni ku bantu bahinga cyangwa se bashobora gukora no gutwara no gucuruza ibyo biyobyabwenge. Ariko noneho ku bantu babikoresha, babishyira mu mubiri wabo, bajya kugurira abandi bakabikoresha mu mubiri wabo. Itegeko nabo hari igihano ribateganyiriza, kuko bene abo ngabo bafatwa nk'abantu b'inzirakarengane cyangwa victims, ku buryo itegeko ribateganyiriza igihano cy'igifungo kiri hagati y'umwaka umwe n'imyaka 2, kitari munsi y'umwaka umwe, ariko kitarenze imyaka 2 muri bya byiciro byose twagiye tuba uko ari bitatu. Yego. Ariko noneho akaba ashobora gukoreshwa n'imirimo ifite inyungu rusange. Ni ukuvuga ngo ni kimwe muri byo, ashobora gukoreshwa imirimo ifite inyungu rusange, cyangwa se agahabwa igihano cy'igifungo cy'umwaka umwe, ariko kitarenze imyaka 2. Uyu munsi rero ni yihe nama
mwagira yaba urubyiruko yaba n'undi muntu wishora mu biyobyabwenge uyu munsi? ni iyihe nama mwamugira? twumvishe ko ibihano birahari kandi wavuga ko ari ibihano bihambaye bikaze bitabereye umunyarwanda. ni iyihe nama? inama twaha urubyiruko rero, urubyiruko nk'uko twavuze tuti ni imbaraga zikomeye z'igihugu, niho hazaza h'ejo h'igihugu. nk'uko ari bo benshi bafatirwa muri ibi biyobyabwenge, ni nabo bakwiye gufata iya mbere mu kubyanga, kubyamagana, kubirwanya. nubwo nk'uko mugenzi wanjye yabivugaga, bagomba gufatanya n'abandi n'ibindi byiciro by'abanyarwanda mu kubirwanya, ariko nibo bakwiye gufata iya mbere. ibyo rero tubasaba, icya mbere tubasaba ni ugufatanya n'inzego zishinzwe cyangwa zifite mu nshingano kurwanya ibiyobyabwenge, bakafatanya nazo ku buryo bugaragara. izo nzego zirazwi nk'urwego ngenkorera ubugenzacyaha, nk'urwego rwa polisi y'igihugu, hari nka minisiteri y'ubuzima, ikigo cyayo cya RBC, hari nka minisiteri y'urubyiruko n'izindi nzego ndetse n'inzego z'ibanze, bagakorana nazo ku buryo bwa hafi. ikindi cya kabiri, bakajya batanga amakuru ku gihe. Batanga amakuru ku gihe, ikintu babonye nk'ikiyobyabwenge cyangwa se amakuru bamenye yerekeza ku biyobyabwenge bakayatanga ku buryo bwihuse. aho bayatanga ni kuri izo nzego, cyane cyane ku rwego rw'ubugenzacyaha, bashobora guhamagara nimero itishyurwa y'166, iyo ngiyo irazwi. iya polisi yo barabimenyereye 112, nayo ni nimero itishyurwa. ikindi, bagomba kwibumbira mu mashyirahamwe, gukunda umurimo no kwihangira umurimo, bakajya mu mashyirahamwe abahuriza hamwe, abatoza umuco mwiza wo gukorera hamwe no kwiteza imbere, aho kugira ngo bashyire imbere gushakira indamu mu biyobyabwenge. nk'uko twabibonye, bifite ingaruka nyinshi cyane, harimo n'ingaruka z'ibihano twavuze, uretse n'ubuzima bwangirika, ariko n'ibihano kugira ngo umuntu azafungwe burundu cyangwa imyaka twavuze, ni ikintu gikomeye. rero bashakire imibereho ahandi, bave mu biyobyabwenge. ikindi navuga ni ikijyanye n'uko bakwiye kwirinda ibigare. mugenzi wanjye yabivuze ko zimwe mu mpamvu zituma bajya mu biyobyabwenge bakabyishoramo ni agakungu cyangwa se ibigare. kugenda mu bigare, bamwe bakashuka abandi, bakaza gusanga barundutse bagiye mu biyobyabwenge. bareke agakungu kabaganisha mu biyobyabwenge, ahubwo bagerageze gukurikiza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda. rutozwa umunsi ku wundi mu matorero n'ahandi hose bahurira, batozwa indangagaciro z'umuco nyarwanda, kandi izo ndangagaciro zizirana n'ibiyobyabwenge n'ibindi bintu byose byangiza ubuzima. ziha urubyiruko umuco wo gufatanya, kuzamurana, kuzamura igihugu, kwiteza imbere, gukunda igihugu. ibyo nibyo nizo nama twabagira rwose. nibave mu biyobyabwenge kandi babishyiremo imbaraga, bashyira imbaraga mu kubirwanya no kubihashya. dufatanyirize twese hamwe, twese nidufatanya tuzabitsinda. wenda tugana ku musozo, ndabona amasaha asa nk'aho harimo kudushyirana. ndagira ngo watugaragarije ko ibiyobyabwenge bituruka muri bimwe mu bihugu duturanye. ndagira ngo byibuze ufate umunota umwe usobanure, hari uburyo buhari bwo gukorana n'ibi bihugu, mujya mukoranamo mu buryo ibi biyobyabwenge byarushaho kwirindwa mu buryo bwo kubikwirakwiza, cyangwa se iki kibazo gihangayikishije u Rwanda gusa kurusha uko gihangayikishije abaturanyi bacu? urakoze cyane. ibihugu burya hari uburyo biganira ku kibazo kiba kibireba, ari ibihugu bibiri, ari ibirenze bibiri. hari inzego binanyuramo, usanga ibihugu bihuriramo. aha navuga nk'urwego rwa Interpol,
polisi mpuzamahanga irwanya ibyaha. Ni urwego mpuzamahanga ruhuza ibihugu, n'u Rwanda rurimo, n'ibyo bihugu bidukikije birimo. Iyo habaye inama nk'izo rero, kimwe mu bintu baba bigaho ni ukurebera hamwe ibijyanye n'umutekano muri ibyo bihugu, ibijyanye no kurwanya ibyaha muri ibyo bihugu. Iyo habonetse cyangwa hagaragaye yuko mu gihugu kimwe bashobora kuba badashyiraho imbaraga kurwanya icyitwa ikiyobyabwenge mu kindi, hari uburyo ibyo bihugu bishobora kumvikana, noneho hakabaho no gushaka uburyo bavugurura amategeko, kuko byose bica mu mategeko, mu nzira z'amategeko. Iyo havuguruwe itegeko kugira ngo igihugu gihuze n'ikindi byerekeranye n'ingamba baba barihaye, biba byarihaye kurwanya ibiyobyabwenge cyangwa kurwanya ibyaha muri rusange, icyo gihe birakorwa kandi hari n'izindi nama noneho uretse n'izo za Interpol, hari n'izindi nama zihuza inzego nyirizina. Tuvuge nka polisi, hari inama zishobora guhuza abakuru ba polisi b'ibihugu, hari inama zishobora guhuza abakuru b'inzego z'ubugenzacyaha mu bihugu, bakaganira kuri ibyo bibazo kandi bikagenda bifatirwa imyanzuro. Nicole, nawe umunota umwe wihangane niwo urenze, ndagira ngo Claire, ndagira ngo namwe mutubwire ingaruka watubwiye kuganira n'urubyiruko, wagize n'amahirwe yo kuganira n'ababyeyi babo, ese ingaruka babagaragarije ibiyobyabwenge bigira ku bana babo ni izihe? Icyambere, ingaruka zo ni nyinshi yabigarutseho. Icyambere, umwana wafashe ibiyobyabwenge ubwenge kwanza nta bwenge, nta kwiga, nta cyerekezo, ntabwo ashobora gutekereza ejo hazaza he, yaba habaho umuryango n'igihugu muri rusange. Uvuga ngo wafashe ibiyobyabwenge n'ubwenge nta bwenge. Rero nta kindi tugomba gukora uretse twebwe ni uguhaguruka icyarimwe tukarwanya ibiyobyabwenge kugira ngo tubashe kugera mu cyerekezo twifuza. Murakoze inshuti bakunzi ba BTN TV, mwari mukurikiye ikiganiro u Rwanda rubereye. Ikiganiro u Rwanda rubereye na ahangaha dusoreje. Turimo kuganira ku ruhare rw'urubyiruko mu kurwanya ibiyobyabwenge. Ngira ngo mwumvishe byinshi bitandukanye ku biyobyabwenge, ingaruka, ibihano bihambaye bihari byateganyirijwe abakoresha ndetse n'abakwirakwiza ibiyobyabwenge. Byinshi inama turazigiriwe. Banyarwanda, banyarwandakazi, rubyiruko, mureke tube mu Rwanda ruzira ibiyobyabwenge. U Rwanda rw'ejo rwiza ni u Rwanda rufite urubyiruko ruzira ibiyobyabwenge, kuko urubyiruko nirwo maboko y'u Rwanda. Ni mwebwe nguvu, ni mwebwe mbaraga z'ejo hazaza. Reka dushimire rero abatumirwa bacu. Twari turi kumwe na Gasana Alex, yatubwiye ko ari umuyobozi ushinzwe ibijyanye no kurwanya no gukumira ndetse ibiyobyabwenge mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Mwakoze kwitabira ubutumire. Murakoze. Twari kumwe kandi na Mutima w'urugo Claire, ni umuhanzi, yabitubwiye, afite henshi ahurira n'urubyiruko. Nawe reka tumushimire kuba yitabiriye ubutumire bwacu. Murakoze Claire. Ikiganiro u Rwanda rubereye ni kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu mu masaha nk'aya. Mukomeze gukurikirana gahunda za BTN TV. Murakoze, mugire umunsi mwiza.